Ugira bana ndakubonye. Umvise, ntukanyinjirire mu buzima. Sinzi ibyo. Nyaha abanyeshuri eko bose ni umunyeshuri yiga he? Urumva bisi bamuganye nawe ni ishuri, wowe ni umunyeshuri, hari bisi iri nk'ahantu namwe mukaba abarimu. Njye nzi kuko rutandeba, nzi kubyina, moi je suis comme je suis, nzi Igifaransa, nzi guteka isombe nkazishiza. Ubonye umugabo wanjye ukuntu asohotse? Uriya ni umugabo wawe? Nakubwiye ngo ubonye ukuntu asohotse. Ese uriya ni umugabo wawe? Ugasanga baje inshuti z'umugabo wanjye zaje nimugoroba. Ese abo baza, abo bashyitsi bo baramukazi bawe, ba nyokobukwe, nta kintu bakuzanira? Bamunsoma. Mama, ubu ngubu agahinda mfite ntabwo nzi ko afite mu gafite, byarancanye, mba nabuze ikintu nakora mu buzima. Atansiyo yampaye. Abagabo bambwiye ko ukunda gutebya. Nta kazi, ntabwo ari ugutebya, aca buraga nakubwiye, hano iwanjye nta kazi gahari, umukozi ndamufite. Ufite wagize ikihe kibazo? Ku buryo umbwira ngo uyu ntabwo muzanye kayinsetse muri kuganira. Mada, witonde. Witonde iki? Witonde. Agasuzuguro kaba hamwe uru rugo ngenda karangaye. Agasuzuguro se ki? Ubundi ni gute urugo ruhora rurangaye? Shida ari he? Genda biyamye. Ndamwigishije, ndamwigisha, ndamubwira ngo rero ushyire hasi ukaguru iki kintu umaze gutega amatwi, ugende ugicukure ugihane muri metero zirenga 10, nurangiza utabe. Ikigori cy'umukozi cyabyemeye. Tega amatwi nyine nkubwire, nurangiza ucukurire utabe. Urenze ubutaka. Urumva, icyo uhambye kirabora, ariko icyo uneye iyo ugiye usanga kirazamuka. Ubwo rero namwemerera ikiba, namwemerera ubutaka, namwemerera ugiye kuba umuyobozi witwa nyiribyondo. Uriya mukozi ukuntu umuzi, urumva atazabivuga mama rwose nawe. Tuzakumenyera, ngomba kukuganiriza wa muntu ahita yaje aha, amafaranga 1300. Ntabwo ari menshi cyane. Ndayafite nambwe ari ku meza, urumva kujya kuri konti se hari ibindi. Mana we, Mana. Ni ukuvuga ngo ahubwo cy'umukozi. Turakora umuti. Rero tugende dukomereze gahunda. Sawa. Hanze ni hanze. Ndumva ari sawa. Tubongane neza wa mwana. Uri kuri YouTube. Ni sawa. Ase kuki wari useka ati ase nk'ubu urandenze ko? Ubwo reka Ntabuze uko mubyara kugira mu mafuti shawo. Aho kugira ngo uzange gukura nakurengura da. Nari ndimo mbumva. Kandi se ako se unywa ibikoma nk'abana, ako umuntu w'umugabo, ese ubwo uba ushatse umugore yajya anywa igikoma nawe ukanywa igikoma, wakumva igikomye ku rugi? Hanyuma igikoma kijya mu nda, njye mfite Ijya mu nda se, ntabwo waba warira umwana utunzwe n'igikoma? Ngaho mbwira ibyo umbwira byo tubirebe. Gahunda yo kugira umugore, ko umugore agomba kuba uwanjye. Sha, ufite ububwa bwinshi, ubwo se nibyo, ceceka ugabanya amagambo. Mfite ububwa bwinshi. Sinakubona ushyira supaguru, ugenda gake ariko ujya uvuga make. Se ibintu byose ni gushyira hanze, hari hano yaje. Yarayasinze. Yasinze, aje bukeya, kurumba nayifatiye. Ko nawe uravuga nk'idebe we. Yakoze ntavuga, reka mbabagira inama nyine. Ugomba kujya utaha kare. Kare nyine, hey. Ariko ugomba ko nanjye ngaho ngira. Yazubaka urugo gute se? Ngo ngire inama nk'umukwe nyine. Wiceceka. Yarahari, bivuze ubwo byatangiye kumwangara ko hahandi wavugaga kwangara nyine, ubwo byatangiye. Ariko ubu genda gake, vuga buke Akore nyine. kakira nawe ngo. Oya, urakoze. Ngira ubuntu. Oya, urakoze. Ngira ubuntu. Ngaho gerageza uzabugira no mu rwawe nkawe. Reka nawe iyo nkuru mvuga uyirepeta. Ngiye ibizima rero cyangwa mbivuga cyane. Rwose ntitwavuganye, ntubizi, genda uwaha ahantu hose. Nyiribyondo. Nuko. Mwanyweye igikoma se? Batwagiye ikibazo, banyakiriye. Kuza bamperekeze. Njyawe shida, ariko wabonye ko ndi umwana mwiza igihe tumaranye. Amagambo. Ikibazo. Mfite amagambo. Mfite. Ibiganiro. Ibiganiro. Ngo ku Yesu we, reka. Ntabwo ari amagambo, ni ibiganiro. Nyine nawe ugomba kumenya wagiye ukiyongera. Nta mwana uri muri uru rugo. Ariko ndabona uyifite. Ufite inzara. Ndayifite byo. Ndakubona. Jewe Ndayifite se. wowe uzumva njye nimbana n'umukobwa wawe azahita akubwira ati ndayifite cyangwa ntayo ngira. Ndahira. Njyewe. None se iyo nzara ukomba ugakomba nibe. Ariko se wajya ukiyongera igikoma niba uru rugo rero usaba umunyu. Ntimukabona imiti. Reka nkubwire. Genda. Ntabwo rusaba umunyu kuko ubu umuntu atangiye kwitwara nka boss. Mukecuru, ariko utahe twakurambiwe. Naho ubundi hariya wansanze ni ku kazi kanjye, aho nkorera, aho nirirwa ya mbese ni amasaha menshi y'akazi yanjye mara. None se iriya duka ryose ni iryawe? Ririya duka ni iryanjye ya ndamuru baranzana. Ubwo bishatse kuvuga ko iriya duka ryose ringana kuriya ryose ari Ni iryawe? Iryanjye, ni uhagarariye abacuruzi hano muri kariya gasantere nshaka ko ubwira. Soma bakongere, nta kibazo gihari. None se nasi urugo ukansura tukaganira birambuye, nta kibazo. Nta kibazo, nzagusura, nzabipanga, nzategura umunsi hanyuma nze ngusure tuzavugana. Ya, muri make kuri njye ndi kumva uwo munsi watinze kugera. Nibyo. Ndi kumva nibura byakabaye ni mu kanya kari kuza, ariko nyine niba ari ikibazo bazaza mu rugo tukaganira. Nta kibazo, nzaza. Nase yo kwakira kandi yanasize. Ko ntabwo ari ngombwa, n'aka karahagije. Yakira kandi kantu, sibyo? Kandi se ntari nikosora nabwiwe. Kosora. Armani. Kosora. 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 Ntayo mbona. Ariko amaze nishyura wenda ayo tumaze kunywera. Chérie, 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 simusizara, yes. Urayama, urayama, si wambeshye rimwe, kabiri, gatatu, sohoke, ntasohoke hanze. Njyewe shida ngo ntabwo ngo nzambara neza, njyewe ndambara shida baranzi ndaha hose. Njyewe ntabwo sohoka uyame. Ngo ninde wenda kuntura urugi? Muvuge iki? Bite ko wenda kuntura inzu? Vuga uti njyewe. Wowe se nde? Uretse utanzanaho ibibazo byinshi, mukecuru arahari? Bite byawe? Urabona nambaye nkawe utazanyinisha njye ngo iki? Mbwira. Gabanya amagambo, urashaka iki hano? Ariko sha, ubundi iyo ubanza kuvuga ibyo byose umeze nk'ifi bakubise mu mavuta, uzi uwo ndiwe? Ko noneho hano niko ninde wakubwiye ko hano ariho basarira? Njyewe nshaka mukecuru mu masuwani. Uzi ko njye mfite inzu ya kadasiteri, nkaba mfite umugore mwiza w'inzobe, sibyo, bita Suwani, nkaba mfite rumva na mabukwe bita mama Suwani. Suwani ngo ni mushiki wawe, niko bambwiye da. Ese kankubaza, njye ntabwo nzi nk'umukwe wanyu? Ntabwo nzi? Urabona namenyana n'abantu nk'abo? Hey, mpindukiza ndeba. Shari ndumiwe koko. Niko go. Ninjye mugabo wa Suwani ujya wumva bavuga. Kada. Buriya iyo igumya gutoromboka nari kukuzimya njye ninjye muntu ujya umenya ibintu byose byo kuzimya abantu nkabazimya. Umva rero sha hano ntabwo ariho basarira. Umbonyemo kabwerabwera umusazi. Si wumva? Ubu ngewe iki gikorwa cyanyu nacyangaza. Arahari ntabwo ahari. Ubundi ninde wakurangiye hano? Ay. Injiji nkamwe mubahe. Ubu naba nararongoye umukobwa wanyu nkayoberwa hano. Njye ntabwo nzi nk'umuko wanyu. Ntabwo nzi. Urabona namenyana n'abantu kawe. Mpindukiza ndeba. Shari ndumiwe koko. Niko go. Ninjye mugabo wa Suwani ujya wumva bavuga. Kada. Buriya iyo igumya gutoromboka nari kukuzimya njye ninjye muntu ujya umenya ibintu byose byo kuzimya abantu nkabazimya. Umva rero sha hano ntabwo ariho basarira. Hano ntabwo ariho basarira. Uraza usakuza urusaku rwakurenze wowe umutwe hano n'ibifuka akira. Ngo toka nawe ntabwo ndi buvanganje nabone umuntu bita Mama Suwani. Mama Suwani sha ntabwo ariho bakora ngo banza winjiremo hano. Ubwo nimba bag yanjye yinjiyemo hano nanjye ngomba kwinjiramo hano. Amafaranga ninjye wayahaye se? Ninjye wakwereye? Wakabimenye se ninjye umubyara se? Ibifuka byawe akira. Wasanga ubirimo imbaraga sa n'imperi n'inda ukaba urimo kuza ubyanduza hano. Umva sha basarira mu muhanda. Umva canga tugende. Wakosobatse kunyuka. Ubwo ngubwo nimba njye narivuze nze hano. Ubwo wenda njye nyine ndi umugore wa sorry. Ndi umugabo wa nyine wa kabiri wa Suwani, urumva undi yarasaze. Ntabwo ibyo ntabwo twabijyamo. Ariko nanondume nanazereka ngo ibintu byo kuza aha ngaha witakishwa umuntu w'umugabo urimo uranarira ngo uri ngo uri bofure. Genda. Oya bofure jye uranyirukanye. Oya tugende guherekeze, reka nguherekeze. Uretse kumuherekeza gatoya akuburi uzi yuko jyewe umva ku isambu iwanjye bahakishije kati mu isambu yanjye fresh bakacisha bakavuga bati ba bashyize umunara. Suri kunyirukana nigenderwa ibintu by'iminara bari gupimira iwanjye. Iwe yagenda nta kibazo, genda iminara uzagaruka kuyivuga. Mwese ubwo wambwire mukecuru ko mukeneye bikagira inzira basi. Hano se ninde wakubwiye ko haba umukecuru? Ako nyine reka tuganire, urumva ukuntu byari bigenze. Umva n'ubundi njye nyine buriya ndi umugabo wa kabiri wa mushiki wawe. Njye shida bajya bavuga nyine ukuntu byatangiye ubwo biri gutangira. Ndavuga ni ubwo reka bitangire, nibigeraho bitangirira nzatangirana. Ubwo muraseka wowe. Ariko noneho abasazi barabaneje muri iyi minsi. Umva nkubwire, rwagiye shida ibibazo bwagiye. Ko nakubwiye ngo ugende urimo urarizwa n'iki? Ubwo wowe nyirukanye uri bofure. Genda nyine none se guhazanye urusaku wakomanze inzugi wazikoboye ngo mukecuru Mama Suwani. Ngwino guherekeze. Tugende guherekeze koko. Ngwino tugende guherekeze ariko. Ubwo ndabura ntawe uri. Oya tugende guherekeze. Gihe abahungu b'iki gihe muranyobera nk'ibi ngibi nibyo wirwaga umbwira kuri telefone ngo mfite amafaranga mfite iki, gihe ntabwo mbyumva. Ugeze aho kunyiyama kumbwira ngo uranyemye none se urandegera umugore wanjye wowe ubundi ubwirwa n'ikibazo ugirana n'umugore wanjye nk'akabenzi. Kandi ndakwereka. Ya nukomeze kumenyera. Akoze umumoye iki umumoye iki. Mwoye iki si cyo mwoye ntabwo. Mwoye iki kuko nari kukuba iki umumoye iki. Mwoye iki si cyo mwoye ntabwo. Mwoye iki kuko nari kukubarura kugira ngo ibintu byose by'amazi n'umuriro bikuve umumoye.